Aho imbaraga zamenaguritse, ukora ku ibere agaseka kandi ari umuririmbyi tikinyibisirizwe. Yewe, kandi toka wakubita urushyi ku mabuno wagira ngo ni agahene bumva ko inyama zirimo. Ye baba we, ni ukuri nta no kukubwira ati mu izina rya Yesu, reka da, kinyibisirizwe. Ariko yewe, si uba uri mu biki? Bene data, imbaraga zaramenaguritse. Ntabwo ariwo kumva umucuranzi wakoze ibizira imbaraga zitaramenagurika. Korari yarasohokaga, ugasanga niba ari abasore bararwanira ingoma, bararwanira amapenda, abakobwa bose bafite ishyaka ry'inzu y'Imana, inzu y'Imana barayitegura. Ariko iyi minsi ya none we yo n'isengero kuzikubura zisigaye zikuburwa n'abakecuru. Abakecuru rukukuri nibo bakubura isengero. Inkumi, reka data, bize gutereka inzara, barazisongora, bahishe zabaye ngizi ikiyoni, habe mu mugi habe mu cyaro. Abandi baba basiga do aho kuzana Bibiliya mu rusengero. Bamwe hari ubwo twabonanaga udukoroboyi na twa tuntu n'utunabero, basiga iminwa iyagirana nk'izuru ry'ingurube. Ye baba we, imbaraga zitarameneka ibyo ntibyabagaho. Ubwibone mu bakristo, ugasanga nubwo ari umushumba ariko ni ibandi, ni isarigoma, kirasambana icyo ngicyo. Uwo si umushumba, ni isarigoma. Reka reka, wose mujye murakarira rimwe, kubera ko na Yesu yabwiye Abafarisayo ngo mwanzoka z'impirimwe. Yohana Umubatiza nawe aravuga ngo mwa bana b'ishiramwe, ni uko yabonaga ari abana b'ishira. Burya umuntu w'umutambyi, umukozi w'Imana utinyuka gusambanya abayoboye, arenze n'ishira, urwo ni uruziramire. Nuwo ntabwo ari umukozi w'Imana, be kubeshyera Imana. Uw'Imana ntiyigeze imumenya. Abo ni abakozi ba Satani baje kwihisha mu itorero. Nuko twikomereze. Nuko birangiye imbaraga zitaramenagurika, ntabwo mu barokore bashyingiraga umugeni wasomanye cyangwa wasambanye, ntibyabagaho. Ariko iyi minsi ya none hagezweho icyaha cyitwa avance, gutanga avance. Ariyo mpamvu mubona ingo ziri gusenyagurika. Abenshi zatangijwe amabuye y'ubusambanyi, zubakiye ku rufatiro rwitwa gusambana. Ariyo mpamvu abagore n'abagabo nta kwizerana guhari, igihe cyose bahora bafite impungenge. Ingo z'iyi minsi do ni ku musenyi, ntabwo ari ku rutare, ahubwo ni umusenyi. Twikomereze. Bamwe bakitwaza ngo abahanuzi baramanuriye, ngo Imana iranyubakiye. Abahanuzi benshi ni abatubuzi, ni amabandi. Hari abampamagara mu bihugu byo hanze bagiye babona ingirwa abahanuzi, abapagani, no kuri iyi mirongo y'amacano, akamuhamagara ngo ni ukuri ndagira ngo usengere, nakubonyemo Imana, ngo banza unyoherereze miliyoni y'amadolari. Ndabwira abantu bose abatuye isi, muntu wese uhamagara ngo nibagusengere bakaguca amafaranga, uwo muntu uzamenye ko ari umukozi wa Satani. Impano y'Imana ntigurishwa. Habayeho hano iwacu i Rwanda, pana muri Israheli, higeze kuba ibihe bya Pantekoti. Murozi yarinjiraga, kumva bamwe ati oui, abandi ati abandi ati pa. Bakabwira pasiteri kiba wegetseho urugi, turumva twinjiranwe. Bagasenga, Imana ikaba yamusi. Iyo atihanaga cyangwa agakizwa n'amaguru ahita asohoka batarakinga, baramufataga bakamucisha mu madirishya. Bene data, nshuti z'umusaraba bankurikiye, abenshi amateka ntimuyazi. Hari abantu benshi bacishijwe mu madirishya rwose, bagaterura bakajugunya kandi bagakingura inzu y'Imana, nta murozi wabinjiranaga. Bene data, imbaraga zitaramenagurika, uzi ko basengaga abagore bakikorerana imitwaro, ufite urugo rubi bakagira agahinda, abandi bakibagirwa ibibazo biri mu ngo zabo, bakamusengera, abakobwa bakabasengera, n'abatakagombye gushaka bakubakirwa. Habaga ibitangaza, bamwe bakabona abagabo batari kuzababona, abandi bakabona abagore batari kuzababona. Hari n'ababyaraga ari ingumba batari kuzabyara, bikoreranye imitwaro, kandi n'abagusengeye ntibagende babyirata, ahubwo bagashima Umuremyi ko Imana aricyo yakoze. Umushonji cyangwa umukene n'umutindi wabageragamo. Hano mu mijyi za Kigali, umuntu yaje yambaye ibirenge cyangwa se yaje yambaye kamambiri zidasa, abarokore bamwe yabireba akagura kamambiri, ku kindi cyumweru agacunga wa muntu yaje, akamubwira atari umuntu wakuntumyeho, akira impano yawe, nako akira ubu butumwa, ntanamubwire ati ni ngewe wakuguriye izi nkweto, ku buryo undi niba yaramaze iminsi asenga. Umwuka yaramwongoreye ati: "Nzaguha inkweto." Akavuga ati: "Ni ukuri, Imana yambwiye inkweto, yazimpaye, ihimbazwe." Ndakubwiza ukuri, havumwe uwiringiye isambu, amazu meza n'ibindi. Ahubwo hepfo havuze ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka. Umva, nawe waba ugenda nka mifuposheti, ugenda amaguru agenda ukuntu, nawe umuntu waba umeze uko, uhengamye, wenda amaso areba iriya, ariko ufite ingingo ikurengera, wizera Uwiteka, ngo uwo muntu azamera nk'igiti cyatewe hafi y'amazi, gishorera imizi mu mugezi, naho amapfa yacanye ntabwo kizuma. Umusore washoreye muri Kirisito, amapfa yacanye ntabwo. Umukobwa wahuye n'amapfa kuko ubuzima bwanze, wenda ari imfubyi cyangwa imiryango yaramutaye, byamutera kujya mu muraya, iyo yashoreye imizi muri Kirisito aremera akihangana agapfa kigabo. Umugore washoreye imizi muri Kirisito ntajya mu bapfumu, arihangana. Bene data, ni byinshi. N'umugabo washoreye imizi, ntabwo akazi kaba ikibazo katuma ibibazo biteye mu rugo yata urugo, cyangwa se ngo abone abagore beza. Faranga ryaje, yarashoreye muri Kirisito, ikibazo cyose cyaza aba akomeye. Kirisito ngo nibamara kumenagura imbaraga z'abera, abadayimoni, Satani, ngo nibwo byose bizabona kurangira. Bene data, tugarutse mu rwego rw'itorero ryacu noneho, itorero nakijirijwemo rya Pantekote, amateka yaryo kera habayeho, bigeze kugira imbaraga, bigeze Abapantekote kugira ibihe byo gukundana, Abapantekote, abarokore basengana, utakumva umupasiteri akanyanga na gake cyangwa umushumba, bitwararika, bubaha Imana, ari intangarugero mu rwego rw'igihugu ndetse no hanze, ari imfura, abakozi b'Imana, abahanuzi batagenda biyamamaza n'abavugabutumwa, ahubwo bamamaza Kirisito, badakora ibyaha, bahinda umushyitsi imbere y'Imana, bagihuje, basenga bahuje, ntawe ubameneramo. Abarokore, iyo umurozi yageraga mu rusengero, yinjiye mu rusengero ubwabyo byonyine gusa, bari bafite Umwuka Wera. Kera habayeho hano iwacu i Rwanda, pana muri Israheli, higeze kuba ibihe bya Pantekote. Umurozi yarinjiraga, kumva bamwe ati: "Oui," abandi ati abandi ati: "Pas." Bakabwira pasiteri iti: "Wegetseho urugi, turumva twinjiranwe." Bagasenga, Imana ikaba yamusi. Iyo atihanaga cyangwa agakizwa n'amaguru ahita asohoka batarakinga, baramufataga bakamucisha mu madirishya. Bene data, nshuti z'umusaraba bankurikiye, abenshi amateka ntimuyazi. Hari abantu benshi bacishijwe mu madirishya rwose, bagaterura bakajugunya kandi bagakingura inzu y'Imana, nta murozi wabinjiranaga. Bene data, imbaraga zitaramenagurika, uzi ko basengaga, abagore bakikorerana imitwaro, ufite urugo rubi bakagira agahinda, abandi bakibagirwa ibibazo biri mu ngo zabo, bakamusengera, abakobwa bakabasengera, n'abatakagombye gushaka bakubakirwa. Habaga ibitangaza, bamwe bakabona abagabo batari kuzababona, abandi bakabona abagore batari kuzababona, hari n'ababyaraga ari ingumba batari kuzabyara, bikoreranye imitwaro, kandi n'abagusengeye ntibagende babyirata, ahubwo bagashima Umuremyi ko Imana ari cyo yakoze. Umushonji cyangwa umukene n'umutindi wabageragamo hano mu mijyi za Kigali, umuntu yaje yambaye ibirenge cyangwa se yaje yambaye kamambiri zidasa, abarokore bamwe yabireba akagura kamambiri, ku kindi cyumweru agacunga wa muntu yaje, akamubwira ati: "Hari umuntu wakuntumyeho, akira impano yawe," nako akira ubu butumwa, ntanamubwire ati: "Ni njyewe wakuguriye izi nkweto." Ku buryo undi niba yaramaze iminsi asenga, Umwuka yaramwongoreye ati: "Nzaguha inkweto," akavuga ati: "Ni ukuri, Imana yambwiye inkweto, yazimpaye, ihimbazwe." Bagashima Imana, bagashima Umuremyi, ntibashima abantu. Imbaraga zitaramenagurika, abantu bajyaga bafata mikoro, akavuga ati: "Naguye mu cyaha cy'ubusambanyi," akabyatura ari kurira, yahinze umushyitsi, yatinya Imana: "Imana imbabarire, nasomye ku kayoga. Imana imbabarire, nanyoye imiti ya kinyarwanda." Abantu bakatura, itorero rikarira, abantu bakamusengera. Bene data, nshuti z'umusaraba. Ntabwo wari wakumva umukobwa wasomanye w'umupantekote, ntibyabagaho. Ntiwari wareba mu ntege z'umukobwa w'umurokore niba ari ikintu cyakomeraga. Abagabo benshi murabizi b'abarokore bakuze, gutereta umukobwa w'umurokore byari bikomeye. Ibi ngibi mugenda uhita ukora no kwibera, ibyo ntibyabagaho, byitwaga kirazira. Ntabwo wari uwo muvogera, ntibyabagaho. Ariko iyi minsi ya none we, aho imbaraga zamenaguritse, ukora ku ibere agaseka kandi ari umuririmbyi utikinyibisirizwe yewe, kandi toka wakubita urushyi ku mabuno wagira ngo ni agahene bumva ko inyama zirimo. Ye baba we, ni ukuri nta no kukubwira ati mu izina rya Yesu, reka da, kinyibisirizwe. Ariko yewe, si uba uri mu biki, bene data? Imbaraga zaramenaguritse. Ntabwo ariwo kumva umucuranzi wakoze ibizira imbaraga zitaramenagurika. Korari yarasohokaga, ugasanga niba ari abasore bararwanira ingoma, bararwanira amapenda, abakobwa bose bafite ishyaka ry'inzu y'Imana, inzu y'Imana barayitegura. Ariko iyi minsi ya none we yo, n'isengero kuzikubura zisigaye zikuburwa n'abakecuru. Abakecuru rukukuri nibo bakubura isengero. Inkumi, reka data, bize gutereka inzara barazisongora, bahishe zabaye ngizi ikiyoni, habe mu mugi, habe mu cyaro. Abandi baba basiga do aho kuzana Bibiliya mu rusengero. Bamwe hari ubwo twabonanaga udukoroboyi na twa tuntu n'utunabero, basiga iminwa iyagirana nk'izuru ry'ingurube. Ye baba we, imbaraga zitarameneka ibyo ntibyabagaho. Ubwibone mu bakristo, abakorari baririmbaga bateze ibitambaro, bipfutse imitwe, bazi ko bagiye gukorera Imana, bakandagiye ahera, bari kurebwa n'Imana. Ariko ubu ngubu ni mu busitari, abadefiriza bashyiramo produit kubera ko imbaraga zaramenetse. Basigaye bavuga ati tugomba kujya ku myako tukagaragara neza. Hari n'ikintu nakuboneye, udukobwa twiza twose, utw'inzobe, icyo bita abana bahiye, ibyuki hafi aho ngaho, bene abo niba ujya kureba ugasanga nibo bari ku murongo w'imbere. Naho yaba atararepese, apfa kuba ari agakobwa keza, uhengamye iminwa, bareba imirari inyuma, abo babashyira ku ntebe y'inyuma. Naho yagira ijwi ryiza gute, ntibamushyira imbere. Cyakoze bamusangishayo mikoro, ariko ntibamushyire imbere. Kubera iki? Abenshi dusigaye tureba inyuma. Ba bagore buzuye ubwibone, ba bagore barata imyenda bose imbere. Nuko imbaraga nizimara kumenagurika, ngo ibyo byose bizahera ko birangire. Tugeze mu rwego zamenetse, hahandi twumva n'abapasiteri abapagani babivuga ati yantumye inzoga, hahandi dusanga n'abasinzi bari kubivuga, kubera ko imbaraga zamenaguritse. Abasambanyi, sinjya kubabeshya, nimwumva mvuga abapasiteri n'abashumba, tuba dufite ibihamya byinshi n'abaduhamagara barira, bagiye babyarana n'izo ngirwa ni abapasiteri. Uretse ko si abapasiteri, ni ugusebya abapasiteri. Hariho abapasiteri bazima b'inyangamugayo, hari abashumba bakijijwe, ariko hari n'amabandi abihishemo, inkozi z'ibibi, ugasanga nubwo ari umushumba ariko ni ibandi, ni isarigoma, kirasambana icyo ngicyo. Uwo si umushumba, ni isarigoma. Reka reka, wose mujye murakarira rimwe, kubera ko na Yesu yabwiye Abafarisayo ngo mwanzoka z'impirimwe. Yohana Umubatiza nawe aravuga ngo mwa bana b'ishiramwe, ni uko yabonaga ari abana b'ishira. Burya umuntu w'umutambyi, umukozi w'Imana utinyuka gusambanya abayoboye, arenze n'ishira, urwo ni uruziramire. N'uwo ntabwo ari umukozi w'Imana, be kubeshyera Imana. Uw'Imana ntiyigeze imumenya. Abo ni abakozi ba Satani baje kwihisha mu itorero. Nuko twikomereze. Nuko birangiye imbaraga zitaramenagurika, ntabwo mu barokore bashyingiraga umugeni wasomanye cyangwa wasambanye, ntibyabagaho. Ariko iyi minsi ya none hagezweho icyaha cyitwa avance, gutanga avance. Ariyo mpamvu mubona ingo ziri gusenyagurika. Abenshi zatangijwe amabuye y'ubusambanyi, zubakiye ku rufatiro rwitwa gusambana. Ariyo mpamvu abagore n'abagabo nta kwizerana guhari, igihe cyose bahora bafite impungenge. Ingo z'iyi minsi do ni ku musenyi, ntabwo ari ku rutare, ahubwo ni umusenyi. Twikomereze. Bamwe bakitwaza ngo abahanuzi baramanuriye, ngo Imana iranyubakiye. Abahanuzi benshi ni abatubuzi, ni amabandi. Hari abampamagara mu bihugu byo hanze. Bagiye babona ingirwa abahanuza abapagani no kuri iyi mirongo y'amacano, akamuhamagara ngo: "Ni ukuri ndagira ngo usengere, nakubonyemo Imana." Ngo: "Banza unyoherereze miliyoni y'amadolari." Ndabwira abantu bose abatuye isi, muntu wese uhamagara ngo nibagusengere bakaguca amafaranga, uwo muntu uzamenye ko ari umukozi wa Satani. Impano y'Imana ntigurishwa. Haranakubwira ngo uwo mugabo muri kumwe ntabwo ari uwawe, barakubeshye. Wamushatse Imana iri hehe? Kuki itamukubujije mbere y'igihe? Uramenye utagwa mu ruzi urwita ikiziba. Uramenye mwene data, biravuga ngo icyo Imana yifatanyirije umuntu ntakagitandukanye. Niba atari uwawe izamwica. Ahasigaye ubohoke ku bw'indahiro, ubohoke ku bw'isezerano wasinye nuko. Ariko niba hariho iyo ndahiro, hariho iryo sezerano, uzakubwira ko atari uwawe, uwo ni umukozi wa Satani rwose. Kubivuga ntabwo naba mbeshya. Uzagukoresha mariage akagusezeranya bwa kabiri ufite undi mwasezeranye, uwo muntu ntabwo ari umuntu w'Imana, akoze icyaha cy'ubufatanyacyaha. Twikomereze, kuko abashyigikiye ubusambanyi. Akandi kantu hepfo ngo: "Ndabyumva ariko sinabimenya. Ndabaza ngo: 'Databuja, ikizaheruka ibindi muri byo ni ikihe?' Aransubiza ngo: 'Igendere Daniyeli, ayo magambo arahishwe.'" Hari ibintu bihishwe by'ubwiru bw'Imana. Kumenya iminsi n'ibihe si ibyacu, ahubwo twebwe dusabwa kwitegura ko tutazi umunsi cyangwa igihe. Twikomereze. Hepfo aravuga ngo: "Cyakora benshi, ntabwo ari bakeya, benshi bazezwa." Bene data, amadini ni menshi. Benshi bazezwa, bazacishwa mu nganda. Turi mu gihe nta muntu udasanga ataryamanye ikibazo. Buri wese afite ikigeragezo, buri wese afite ikimugerageza. Nubwo yaba ari umukire, usanga afite byinshi mu mutwe we. Benshi bazezwa, bazacishwa mu nganda. Bene data, kubona umuntu utarabatijwe n'igitangaza, utarabatijwe ku gahanga, yabatijwe mu mazi menshi. Ye baba we, abantu bose bitwa abakirisito, ariko ibikorwa by'ubukirisito ntabyo. Ubu nta muntu wasiga muri butike uvuga ngo ni umurokore utamwizeye, kuvuga ati: "Rwose nabonye yihana." Ibyo ntacyo bikivuze. Benshi bazezwa, bazacishwa mu nganda. Ababi ntabwo bizababuza gukora ibibi. Ni ukuri, abagore babi ntibizababuza kuba babi, ngo ni uko ahanura, ni uko abwiriza. Umubi ntibizamubuza gukora amanyanga n'ubwesikora, ari umugabo avuga ubutumwa, arya amadeni atazishyura ku bushaka n'abizi. Ababi ntibizabuza kwambura amabanke kandi bariciriye inzira, bakitwa ababihemu mu isi. Yewe we, ababi naho yaba asenga, ari umudiyakoni, ari umucamanza mu rukiko, ntibizamubuza kurya ruswa, akarenganya abanyamubabaro, agaca imanza zigoretse. Ababi ntibizababuza gukora ibibi. Ariko aravuga ngo muri ibyo bihe by'iminsi n'ibihe nta n'umwe uzabimenya ngo keretse abanyabwenge. Maze ibwira umuntu iti: "Kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka." Kandi ubwenge nanone hari aho avuga ngo burinda ubugingo bw'ubufite. Ubwenge bumurikira, bujya butubera itabaza, bukatwereka aho dukwiriye kunyura, bukaturinda imitego yose y'imishibuka igoramye kubera ubwenge. Nuko bene data, nshuti z'umusaraba, hari abajyaga basenga amanibature n'ibisengero zikinze. Mu rugo iwawe wabyuka ukava ku gisasiro, ukinjira, ugafata igitabo cy'indirimbo, fata Bibiliya ugasenga. Ntabwo nibature zahagaze, n'inyoni ntizigeze zireka guhimbaza Imana mu museke. N'abantu mukwiriye gusenga mutazanye urwitwazo. Mu gihe cy'umunezero no mu gihe cy'umubabaro ukwiriye gusenga ugashima Imana. Nuko ahangaha ndavuga ku bantu baririmbaga. No mu rugo iwawe waririmbira Imana. Ntabwo kuririmba ari kuririmbira mu nsengero, ugahimbaza izina ry'Uwiteka. Imbaraga zaramenaguritse, ariko hari iterambere ryaje ry'amatelefone. Nkabwira abaperezida b'amakorari, mwari muyoboye amakorari, n'ubundi musabwa kumenya abo mwari muyoboye. Abaririmbyi, abadiyakoni, ntabwo byarangiye, umurimo urakomeje. Musabwa guhamagara mukamenya umukumbi w'Imana. Abapasiteri n'aba, reka da, musabwa kumenya abantu b'Imana uko bahagaze. Yanapfa agapfa yejejwe, yabonye n'aho yaturira, kugira ngo badapfa barimbutse bakabura ubwami bw'Imana. Nuko ariko Imana iradushakamo ibihe byiza, Imana iradushakamo urufatiro rwa mbere. Mwambare imbaraga, mwongere musubire ku rufatiro, nk'uko mu Befeso yavuze Pawulo ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Bene Data, mwambare intwaro zose z'Imana. Ingofero ivuga agakiza, aho unyuze hose, nubwo utari kuboneka mu materaniro, ariko ukubonye akubonemo agakiza. Umukandara, ukuri. Bakozi b'Imana, abahanuzi, ibyo guhanura mugashyiramo utundi tuntu ngo indonge, mubone indonge. Ni ukuri, mwambara ukuri, kuko utwo tuntu wongereyeho uzatubazwa. Bavuga butumwa, ukuri. Mukwete inkweto, Imana irabashakamo umurimo w'Imana. Murakoze. Ni byinshi n'ibikingira igituza imyambi y'umubi, ko turi mu minsi mibi. Imyambi ya wa mubi iri kurasa benshi, bakisanga mu busambanyi batarabasambanyi, abandi bakibuka mu bwesikoro, mu kwiba no kwambura. Bene Data, mwambara intwaro zose z'Imana. Abantu bose bari bararetse ibihe nko kwiriza ubusa, harimo abantu bavuga ngo ntibasenga bonyine. Byitoza, mbara imbaraga. Usenga rimwe yige gusenga kabiri, gusenga kabiri yongere. Si igihe cyo kureka gusenga, ahubwo ni igihe cyo kongera. Ikindi ni imirimo myiza yo gufasha abababaye, byose bijyane n'imirimo myiza yo kwitanga. Imana izabaha ingororano. Si ugutanga ibyo kurya gusa, no mu biturage ahakure. Niba umukecuru atagishoboye kujya kurwana no gushaka inkwi, rubyiruko, mubatayirize inkwi, mubavomera amazi, abakecuru be kwiheba. Murakoze. N'abandi barwaye be kwibaza niba Imana itakibaho, mubatabarishe neza, ariko mutaretse n'ibihe byiza byo gusenga. Murakoze. Reka dusenge. Ab'imbaraga zamenetse, uce bugufi, dusenge, tuyisabe imbabazi, Imana iduhembuze imbaraga. Imana Data nyir'isi nijoro, turi mu bihe imbaraga zamenaguritse, iminsi ni mibi ku buryo abantu bagezaho kwiringira abantu, abantu bakiringira ibyo bareba aho kukwiringira. Imbaraga zabo bagama, benshi biringiye amafaranga, biringiye ubutunzi bugaragarira amaso, amazu n'amamodoka, biringiye amasambu yabo, abandi biringiye impamyabumenyi bafite. Ariko ibyo byose ngo ubyiringiye ni ikivume, ngo ahubwo hahirwa umuntu wizera Uwiteka. Hari n'abiringiye abahanuzi, bakiringira abatambyi bo mu isi. Ariko Mwami Imana, benshi bibutse bacitse intege, batakaza ibihe byiza byo kwizera Imana no gusenga. Bambika imbaraga, kuko iminsi ari mibi. Batabara, ubarure, kugira ngo bakomeze urugendo rujya mu ijuru, bakomeze bazagere aho basiganirwa. Ni mu izina rya Kirisito Yesu, amen.